Rero nk'ibisanzwe tuba tuganira ku makuru ya siporo mu buryo bugiye butandukanye muri ino minsi rero hari amarushanwa ari kuba ariko abantu bakaba batemerewe kuyareba ariko tukagenda tugira amahirwe bamwe bakareba ya abandi bakareba ya uyu munsi tugaruka kuri volleyball by'umwihariko nta kindi kintu turi buvuge ni volley gusa kiretse hagize ikizamo nk'urugero kikaza nk'urugero naho nta kindi kintu turi buvuge ni volleyball muri ino minsi ishize rero habayeho gusubukura imikino ya volley bakina imikino nakita nka playoffs abashampiyoni baraboneka ariko mugenzi wacu dufite hano abenshi baramuzi yakoze kuri televiziyo nubwo muri ino minsi atari kuyigaragaraho ariko korana no kuri radio authentic araza kutwibwira tubwire n'impamvu wenda muri ino minsi icyo bita authentic tv sports tutari kukibona hanyuma atuganirize ni umwe mu bantu bakurikiranye igaruka rya vole kuva kuri match ya mbere kugeza kuri match ya nyuma araza turaze kuganira ese hari abantu bibaza ati se rege byagenze gute gisagara ni gute kubitwa imbere n'inyuma makipe nka za APR ugasanga na makipe ari gushayininga araza kubitunyurira madusobanura nk'umuntu wari uriyo hanyuma natwe tugira ishusho nyayo yuko imikino yagenze reka tumwakire bwaratangira bibwira kugira ngo dukomezanye n'ikiganiro cyacu mu buryo twagiteguyemo turakwakiriye murakoze cyane Saddam nitwa Amon Nwamanya yes ndumva ari ibyo ngibyo yes actually ubundi amazina niswe n'ababyeyi ni Nwamanya Amon ariko maze gukura naje gushyira akazina ka Bernard Bernardina yes naje kwishyiraho bitewe n'umushuti wanjye yaje kuba inshuti yanjye cyane ariko bibaza kuba ngombwa yuko tutazagumana so nza kugashyiraho nari nyiri mutoya ariko nanone kugira ngo ntazamwibagirwe so biba ngombwa ko nitwa Amon B Amon B rero buriya ni abimba na ikase ni Bernard ni izina rya gatatu ya ni Bernard ni Bernard yego okay twarimo tuvuga tuti hari abamaze iminsi batakubona kuri TV kuki Authentic TV Sports itakibaho byagenze gute sinzi niba navuga wenda ngo mu bagizweho ingaruka na COVID na Authentic Sports ya kuri televiziyo na yagizwe ingaruka urumva nago insengero zari zirimo gukora nago zari zemera gukora so byabaye ngombwa ko amahirwe twari dufite nka Zion Temple nuko twari dufite radio na televiziyo nago rero inyigisho amateraniro n'ibyo byo ntago bigeze bihagarara ahubwo byahise byimuke byose byari ku muri eglise byimukira kuri radio na televiziyo bisa nkaho byagiye bifata andi masaha nyine ya sport ariko kuri radio cyo ntago kigize gihagarara nyine kiriho usibye ko nayo amasaha yabaye nkagarukamo gatoya ari ikintu bagira mu rusengero bita lunch hour na materaniro mu masaha sita ngira ngo ababikurikira barabizi byabaye ngombwa rero ko badutwara iminota 30 ariko ni muri bino bihe bya COVID so ibyo byose Imana nidufasha bino bikarangira tutasubira ku masaha yacu ariko ntago ikiganiro kigize gihagarara Amon B umwe mu bakurikiye iyi mikino ya volleyball igaruka UTB mu bakobwa twa igikombe APR mu bagabo iragitwara nko mu minota nk'ibiri cyangwa itatu duhe ishusho rusange y'ibyo bintu uko byagenze cyangwa se nk'uko isomo byagusigiye cyangwa se icyo twakwita nk'amasomo wigiyemo muri kuri amakipe biratwaye igikombe haba mu bagore no mu bagabo ni ubuse reka mpere kukuni irushanwa muri rusange ryari imeze nk'abanyamakuru cyangwa se n'abakunzi ba volleyball twa expectingaga ibintu bigera nko muri cyane cyane ikintu cya mbere twumvaga ko kizaboneka twumvaga ko tuzabona umunaniro w'abakinnyi twumvaga ko tutazabona volleyball iryoshye kubera ko bemereye volleyball federation ya volleyball ko isubukura amarushanwa mu kwezi kwa mu mpera z'ukwezi kwa cyenda niba nibuka neza mu ntangiriro z'ukwezi kwa cumi kandi irangije ikora n'ingengabihe y'igihe igomba kuzasubukurira imikino yayo ku itariki 28 itariki 28 urumva yuko igihe cyari cyagiye biba ngombwa yuko abakinnyi babahereza ibyumweru bibiri amakipe yose bahereza ibyumweru byo kwitegura icyo gihe twaravugaga tuti nibyo kubera ko nk'aya mafederasiyo abagendera kuri calendrier ya FIVB kubwo ndavuga nka volleyball bagenda kuri calendar ya FIVB bo barashaka kujya n'ubundi iyo mikino bayisunike iyi shampiyona 2019 2020 irangire ku buryo na ekipe ajya kuvuga ngo ke si ibyumweru bibiri kare bike ya mwaduhaye bitatu n'ibiki ntago ibi byajyaga kumvwa kuko ni na mayirwe bari babonye nyine yuko minisiteri imaze kwemera gusubukura imikino kugira ngo ive mu nzira kimwe mu bintu twiteguraga kubona wari umunaniro w'abakinnyi
nicyo twumvaga tuzabona bura volleyball ayitandukanye n'indi mikino niyo waba uri mu rugo ntago wabona ikibuga cya volleyball byibuza ngo uvuge ngo byibuza ngo turi mu rugo ngo nakoze ngo tushe ngo kuri barongo cyangwa nakoze nu nukuvuga ngo kunya gufata kuri volleyball bayifashe muri bya byumweru bibiri ibyo rero ni kimwe mu bintu twashinye ngo tuvuga tuti tuzabona volleyball irimo umunaniro mwinshi cyane ariko Saddam mu byukuri nkubwije kuri ntago ariko nabibonye byarahindutse uhereye ku maikipe sinzi ukuntu ahantu ndi bugende mpera kugira ngo byumvikane neza nk'ikipe ya Gisagara rifite amahirwe menshi ni nayo ikipe naherezaga amahirwe yo kuba yatwara iki gikombe cya shampiyona ni ikipe yagitwaye muri sezo ya 2018 2019 2018 ni reg yagitwaye icyo gihe yari nayitsinze no ku mukino wa nyuma kandi ni ekipe idafite ikintu na kimwe ibuze iyo turebye muri no playoffs ni ekipe nimwe itari ifite ikibazo ugereranyije n'andi ma ekipe yose Gisagara abakinnyi bayo bose yari bafite Gisagara abakinnyi bayo nta mukinnyi utarigize uhembwa muri iki gihe cya covid Gisagara niyo ekipe ya mbere yapimishije abakinnyi covid 19 banatangira imyitozo Gisagara ifite jimunaze yayo urumva nokuba ngo yashakaga yari ifite ubushobozi bwo gukora guhera mu gitondo kugeza nimugoroba yari ifite ubushobozi bwo gukora igihe cyose ishaka ko bafite ni ra hoteli buruhande rwa Jimunaza abakinyi bari barimo nokuba ngo abakinyi bari bari hamwe urumva aho ni ku ruhande rwa Gisagara APR ne equipe buri muntu wese ataherezaga amahirwe bitewe nuko yitwaye muri championnat nago yitwaye nabi kubera ko iyo Gisagara nari mvuze nubwo ari equipe ikomeye mu manota 6 ku mukino wa Arena Returu yakuye amanota 2 kuri APR kuko umukino wa mbere wabereye Gisagara APR yayitsinze amaseti 3-1 umukino wa kabiri wa phase retour wabereye Gisagara APR yatsinze Gisagara kuri Seoul Gisagara yayitsinze kuri Seoul 3-2 icyo gihe APR itwara inota 1 risanga 3 yari ifite igirane Gisagara yifite 2 mu mikino ifite amanota 2 mu mikino 2 iyo APR yazi yatsinzwe na UTB na REG igatsinda ariko za IPR Singoma na Narikirehe waravuga guti APR muri noneho yatakaje n'undi mukinyi wabo nubwo ari second choice Diela waravuga guti muri iyi mikino ije kwitabira ko guti wenda nta kintu kinini APR dushobora kubizahindura uko niko twatekerezaga APR wajya kuri REG REG yo twaravuze tuti uko byagenda kose REG ntago izakora kuri iki gikombe nkurikije Gisagara wibutse Gisagara nakubwiye ikintu yari imeze watekereza UTB umbwo nayo wenda turayigarukaho wagaruka kuri REG REG uruha mu buryo buri financial abakinnyi bayo bari bameze neza kuko barahembwe muri covid barahembwe rwose ngiyari n'ubutumwa nigize kwakira bwa president wabo ababwira ati basore ifot amagashara kageze kuri konti butuvugana urumva icyo kintu REG rwose yaragikemuye nubwo wenda tukavuga ngo tunayibishimire kuko twe tuvuganira n'abakinnyi n'icyo ariko bari babayeho neza ariko wajya mu buryo bw'imikinire bw'abakinnyi bw'ubushobozi ifite bwo kuba yahangana ukabona ntabwo REG yagiye kwitabira ino mikino ya playoffs libero wabo akaba ari na libero wa kabiri buri muri equipe nationale Rwigema yari yakoze iki impanuka bagitangira imyitozo yari yakoze impanuka n'imodoka pana mu kibuga yari afite ikibazo cy'imvune nubwo nawe yakomeje kuzarakora baranamukinisha ariko yarafitemo ka kantu k'imvune ariko nta yandi mahitamo bari bafite kuko nta wundi muri libero bafite undi muri libero bari bafite muri umwaka ushize ni umusore yitwa Pasi niba nibuka neza ariko baramusezereye rwose no muri covid kuko yazaga ari nko kuvuga ngo azafashe Rwigema kuko muri mu mwaka ushize Rwigema yakinanaga na Guruwari ari libero ariko uyu mwaka Benoni Guruwari yari yamugize umwiriye yari yamaze kumugira apana yamukuye mu libero ugurumva ko cyari ikibazo cya mbere kubura libero urumva nubwo yakinye ariko ntago yari Rwigema nyine dusanzwe tuzi icyo cyari ikibazo cya mbere icya kabiri kwari gutakaza wahoze ari kapiteni wabo Mukunzi Christophe yari asoza amasezerano muri REG asoza amasezerano nibyo nayo uze nkubwirane urumva umwaka w'imikino muri volleyball ukwezi kwa 7 kwa 6 burimo kugenda usoza kandi urabona bino bihe byarinze bikururuka bigera mu kwezi kwa 11 aho shampiyona yabaga yamaze gutangira yo ndi mwaka arasoza
ntibyaba ngombwa yuko abongerera amasezerano. Yes, nawe bari bamutakaje. Automatically bari bamaze kumutakaza. Ikindi wende umuntu yavuga iki? Utubwiye kuri icyo cya libero. Yego. Aha, yes. No kubura mukunzi. Ikindi kwari ukubura Ive. Ive Mutabazi. Noneho we navuga yuko nawo amasezerano ye yari yarangiye bamusaba yuko bakongera aravuga ati nange nago nshaka kongera. Biba ngombwa ko uboneye baramutakaza. Abo bo ni abakinnyi batatu. Ubwo icyari gisigaye kwari ukureba ngo ese turaza gukina gute? Libero turabona uko arimo gukora imyitozo ashobora kuzadufasha. Ibyo sinzi ukuntu twabivuga ariko ni nko guhengeka. Bakavuga okay reka tumuzane ntacyo azakina. Naya okay na yindi choice dufite Rwigema naza dukinira aho ngaho. Ariko urabizi ko yafitemo n'abatarameze neza. Ikindi kwari gusigara kuvuga ngo ariko se ubundi abakinnyi dufite bashobora kudukorera amanota ni bande? Cyane cyane muri volleyball uri ufite attack ikomeye, ufite umurefuti, ufite umu opposite na reception nzima, byibuze uravuga uti ndaza gukora. Kwari ukureba ngo Ivan uyu mugande ongomo araza gukina gute? Turase turaza kureba ngo ese mukunzi araza gusimburwa nandi uyu munsi muri iki kibuga? Ese turaza kureba ngo uyu munyakameroon Basil Dambe Todu turaza kumukinisha gute? Ese abasore katubwe ko tubahagaze tubahagaritse mu kibuga barakina sets eshatu, cyane ko noneho turimo kubona ko turimo ahenshi twagiye duhengehengeka. Urumva urumva ikibazo cyagoye umutoza Benon uko wenda naguciye mu ijambo na mbere yuko covid iza umukozi ntiyakinaga uko wenda we ari yo kuvuga ngo wenda ngo yo weakness yo kuba tarahari nitwagiranye. Oya, nago bishoboka. Mache mukunzi nawe atagiye akina ni nkeye. Ni nkeya nubwo navuga ngo icyo gihe hari no muri championat, buri muri championat, championat itandukanye n'ino playoffs. None ino playoffs yo yari ikozwe mu bundi buryo. Kwari kuvuga ngo niba utakaje match ebyiri, uragiye. Urabutashye kuko bafataga amakipe ya mbere akaba ari yakina finals ari abiri ya nyuma akaba ari yakina nzu. Ikindi reka nkwereke mukunzi wenda Saddam usubire inyuma gatoya. Urumva niba utakaje mukunzi umukinnyi ukomeye nkuriya ugatakaza Ive icyo gihe n'abandi bakinnyi bahari batangira kwangirika mu buryo buri mentally kuko ira ekipe yari guko yari imeze niyo yageze finali ya pre-season ukuyemo gasongo wenyine kuko icyo gihe mukunzi nawe nago yari ahari na Ive yari adahari. Yes nawe bageze muri memorial Kayumba icyo gihe Ive yari yaje mukunzi yari ahari icyo gihe cyo giye barakina wenda ariko nko kuri finali ya pre-season iyo equipe niyo yakinye ariko byaye bitandukanye. Urugero nk'icyo giye niba Gruar niwe wari urimo gutwara ura mwanya wa mukunzi yaragutwaye kabisa muri pre-season ariko muri championat nago yigize abona amahirwe ahagije nanone yo kuba yawukinaho n'ubundi. So ni nabyo bisa nkaho byaje kuba affecta nanone akavuga ati ibyo badutumye reka bari byo dukora ariko turabizi neza ko turimo kubura elema zikomeye icyo gihe bara Benoni bamwatsaho umuriro arapfunda kufunika biranga bamwatsaho umuriro baramukubita muri ranking yose nta match nimwe Benoni yigize atsinda mu mikino itatu yakinnye ya indi ya mbere ibanza nta mukino numwe yigize akina kuko hose yakubiswe trusted a zero nubwo ngo match ya mbere abanje yakinnye na Gisagara imukubita atatu ku busa bakurikizaho appel barakina icyo gihe cy'imvura ni ubyibuka neza iza kuvangira Petit Stade yatonyanga irarara ariko irarara rege yari ibonye imiseti none bara yarabiri kuri imwe none mu gitondo aravuga ati kuko amategeko kabivuga ubwo icyo gihe amasaha ni yashize utangira kuri zero batangiye kuri zero yari amahirwe ya rege none na ya seti yabonye bari bita none nayo bari ntibayibona babakubitira atatu ku busa akurikizaho UTB ariyo yasorejeho yamukubise mu gicuku twanataye mukubita atatu kubuza iyo reg yahise ifata umwanya wa nyuma kuri ranking itegereza iribuza kurokoka ejo ku munsi nyine wakurikiye yagombaga guhuza Gisagara na APR kugira ngo haze kurebwe kuko deja UTB yari imaze kujya finali yari imaze gusangayo APR yari itayibyizera neza kuko iyo nayiza gukubitwa turaset eshatu kubusa nanuza na Gisagara yajya guhita itaka ubwo rero hari umuntu wibaza agatesiyo rege yazize iki ubwo tumaze kubibona ijya ku mwanya wa gatatu irana utwara ubw'amahire hanyuma kuri Gisagara sasa Gisagara iyo yazize iki ahubwo UTB ko bamugana Gisagara nyeka kariyo twa reka tujye kuri Gisagara ariko kuri regio reka tujye kuri Gisagara Gisagara umukino wa mbere yarakomvekaga yagaragazaga ko ifite ishyaka ryo gutwara igikombe urumva Sada urebye uburyo
ino rushanwa ryari meze cyane no playoff no kubanga gakosa gato wajya gukora wajya guhitutakara wajya guhitutakara nago gisagara y'ibyujuje byose bisabwa ugeranyije n'andi makipe yose nari nakubwiye uburyo by'imyiteguro wenda reka dufate muri rusange kwa makipe yose yiteguye kimwe ariko nimwe ma ekipe itaregize itakaza yerema nimwe ugeranyije ma ekipe yandi twe turimo kuvuga match ya mbere bayitsinze neza bagira twara amanota yabo 6 ndetse na match yakurikiyeho bagombaga gukina na reg na sorry na UTB urabizi ko yayisirarana ntago yo bayise bayikina ariko mu gitondo byabaye ngo bakina match ebyiri bakina na UTB match ya kabiri yakurikiye barayitsindwa UTB rabatsinda yutsinda maseta 3-1 ariko bagafite ya manota 3 bari bakuye ku ikipe ya league bari basigaje match imwe ya APR bagombaga gukina na APR kandi twabonye ko APR muri championa niyo gisagara niyo ikipe yakubiswa na APR mu buryo bwose bushoboka kuko nabwiye ko manota 6 y'imikino 2 gisagara rifite mu manota 2 yonyine APR ifite amanota APR rero yaraje yubahuka gisagara irayitsinda pe urumva icyo giye irayitsinda itsindira kuri Seoul icyo giye imibare yari igiye hasi ku ruhande rw'umutoza Marshall imibare yari igiye hasi kuko UTB yayisikurikiza itsinda reg ariko nanone iba iyo yamaze deja kwizera kuba nundi yagera kuri yes kuri fine kuko urumva yatakaje match imwe yonyine yatakaje match imwe yonyine yatsinzwemo na APR izindi zose irazitsinze urumva ko yari imaze kuba yabona amanota yayo yo kuzamuka mu gihe gisagara itari yafite gisagara rero bihita biba ngombwa yuko iba iya gatatu bihita biba ngombwa ko ibi ya gatatu deja kuko urumva ko APR byasabwaga ubundi kuri match ya gisagara ko APR itari bubone iseti muri gisagara itari bubone miseti kuko yajya kuba imaze kwibona miseti APR direct kabigeze finali kuko nicyo cyasabwaga gusa noneho yarengejeho no kwibona miseti ibyo birengaho iranayitsinda none itsinda match imaze gutsinda kuyikubitamo seti ya kabiri deja byari maze guhesha amahirwe UTB cyo yasabwaga no gutsinda rega 3 ku busa gusiga itigera finali kandi yaje kubikora aho ngaho gisagara ifashe umwanya wa 3 abakinyi bose bahise bapfa mentally kuko target yari gutwara igikombe yari igikombe pe nicyo bifuzaga kandi niyo ekipe na nkuko nakubwiye yari bifite ubushobozi bwose tigize igira inkomyi nimwe urumva ariko sinzi niba nakinjira mu mukino ukuntu wagenze kimwe mu bintu byatumye ekipe ya gisagara isigara cyane nko kuri match batsinzwemo na ekipe ya APR ari nayo yari ipfundo ya gisagara rero wajya finali cyangwa ujyayo hari abasore babiri bakina muri gisagara babavandimwe yaba mukunzi asori ndamukunda Flavier ndetse na Akumuntu Kavaro yambara nimero 17 nibo bakinya kenshi babahetse ekipe ya gisagara hari akantu kabaye kagakosa ku bantu twari baga volleyball bafite umupasser wa mbere akaba na passer wa kabiri muri national team a Sylvestre hari ukuntu umukino ushaka kugera wenda ukabona hari umukinnyi urimo gusa nkaho arimo akabari urimo gukora amanota cyane yes azamura ekipe mu bijyanye na score icyo giye passer buri passer sinzi ukuntu amubara nko muri football yenda kugyanga abantu ni urakoze cyane ni nka playmaker aragwereza pass imeze gute arayitanga mu buhe buryo ese ubundi azi ukuntu ubuhagaze cyangwa se akavuga ati ahagaze gutya yes abari nka playmaker no afata imipira ijya nko muri 3 yose ayihereza umuntu bita Flavien ndamukunda Flavien aranayikora cyane arayikora aranatsinda hanyuma batakazamo umwe inota rimwe ubwiyo iyo wongeye gutsindira inota muhitamo kwa rotation bakora rotation umupira Kavaro aza muri wa mwanya Flavien arimo undi ntiyahereza umupira kwa Kavaro ahubwo ashakisha ahantu Flavien kuko ariwe arimo gukora amanota undi bisa nkaho muri umunasa nk'utabyakiriyemo neza ukuntu biba ngombwa ko umutoza akora ikosa ni wowe niryo nyirimo kumushinja aramusimbuza amukuramo akoramo seta ahita azana uwitwa Mugabo naye n'umupaseri mwiza cyane Mugabo aje nawe aho kugira ngo asaranganye ahita abona yuko ndamukunda bari wa muryame imipira ishyira kwa Kava imipira ishyira kwa Kava kandi muri volleyball Saddam ngo iyo utakaje inota rimwe ugatakaza abiri uba wagiye
si football ngo uratakaza inota rimwe ubwo ngo reka defende ngo ze kwataka gukora counter attack. Iyo utakaje inota rimwe abiri adversaire ahita azamura morale kandi volleyball morale iragukubita ukibura umupira ukaje ubona ukabona uraza usukundi kono. Equipe ifana gutyo. Aba iyo utangiye gufata abaseti ugira gutyo. Kabaka kubayeho. Equipe ibura itsindwa na APR ku maherere. Kuburyo ako nagakosaga mvuze nakakosaga shaka gukosorwa mu gihe gito ariko naho babikosoreye yaje kuba ikibazo kindi bagize ikibazo cyo kuvunikisha muvara Ronald bamuvuye bagize ikibazo yes mvure ya muvara nayo kuri match ya UTB nayiri kuri mu kintu cyabakoze muvara yavunitse amara hanze hafi set yose urumva umuntu wavunitse bakagira nabo bagukuramo inkweto bagakurura ikiguza ariko barabana n'indwanyi nyine babakina batoya arabwira ati wapi ndashaka gukina imatch agaruka muri match araza ariko imvune ye nayo iri mu kintu cyashegeshe cyane kuko urumva abayesige bakoresha Jibril gusa kandi hariya muvara ari wayosaga nk'amaze kumenya uburyo aboroka barabana bayi basanzwe bakirana muri APR mu byukuri Gisagara nta kintu kinini ushaka kuvuga yabuze usibye wenda kurangirwa kujera umukino n'udukosa duki kandi volleyball amakosa baraguprofita muri volleyball aruzi ko ari gihe umuntu akavuga ati serve kuri amone reception yese nziza my friend iyo udatabawe idatosha guserivo senti yose ikarindirangira kuko nago Saddam ari buruduka arangwamo ni ngo reka ngufashe no niba ubwe ngo tereka umupira muri kabiri uterekamo wowe ukamakinga shoko service umupira utetse muri kabiri ukica imipira kabiri gatatu niya kakatamono nyinshi yose nakiri ufasha usikere kugize imana ugatsinda inota mugakora nka rotation wenda ukagarura ukabura urabacitse ariko nabwo hari giye baguhiga so urumva Gisagara itakaza gutyo finali ibura gutyo finali Gisagara tuyibura kuri finali APR yegera finali isanga yo UTB UTB rero UTB murano marushanwa ne equipe buri muntu wese yavugaga n'abakinyi bakuru ku muntu utayizi ku muntu utazi utari umunyamakuru utazi nyine ikintu kirimo ehe ugendeye ku mazina baravuga ati ingi igomba gutwara igikombe ariko nanone ku muntu wayibonye ikubitswa na APR ku mukino wa mbere yaravuze ati nta gikombe izatwara kuko yayikubise nkuru amaseti atatu kuri imwe buri cye ikipe ibayakurushije noneho tena abana bakiri batoya UTB actually iza mu irushanwa yari ifite amahirwe cyangwa iki njewe kuri jewe oba muri volleyball navuga ko ntago amahirwe ntago nayihaga amahirwe menshi yo gutwara iki gikombe ntagari kubeshya UTB ntago yagitwaye simvuze ngo wenda ngo nubundi ngo nuko ngendeye ngo ko yagitwaye itagitwaye noko batase UTB urebye ku rupapuro nabakinyi bose mpuzamahanga aba international ba mahoro ba Madison bose usanga nyine n'abakinyi bakomeye bakinyi burayi bakinyi muri Afrika ya Maghreb kuki nyine ubwo bukana batabakoresha nyine imbere y'abaroko reka nsubire inyuma gato muri champion kugira ngo wenda byumvikane nta nubwo UTB yitwaye neza muri champion kuko umukino wa mbere yakinye wa champion yakinye n'ikipe ya APR Singoma bageze Seoul ya APR Singoma 3-2 icyo gihe navuga ko ari amakosa y'umutoza kuko yasaga nk'aho ashaka gutestinga ikipe ye urumva ukuntu uhura n'ikipe no ukavutereka nkinishe wenda elema yes iki aha wenda nk'ikipe ya kabiri yes ashaka kwishakisha gutyo asanga abana harakantu kamwe muri football ku ikipe buri okay reka tujye tuvangana mu football kugira ngo abantu bisobanukirwe uzareba ari nk'ikipe mu cyiciro cya gatatu nko muri FA ishobora kuza igahagama Manchester cyangwa igahagama Chelsea ikanagukubitaho manda we ni ukuvuga ngo iyo ugize imana ukavuga uti ngiye guhura n'iyi ikipe ikomeye cyangwa n'abakinnyi bakomeye nicyo gihe cyanjye cyo kwiyerekana icyo gihe UTB ibara barayishyuhanye bayikubita ijya kwikangura nyuma yikangurimo gushaka siding set basanga barimo gushaka seti ku yindi mikino yakurikiye yatsinzwe na Gisagara arere tour yayikubise arere tour muri champion ariko yatsinze leg itsinda na APR ibyo byo izo wenda yazitsinze ariko impamvu imwe ni hari arimo nk'impamvu imwe witwa Fred yarafite ikibazo cy'imvune witwa Nelson yarafite ikibazo kimune no kuvuga ngo abo twita ko abo urimo kuvuga baba pro niki bari bafite ikibazo kimune bari bataramera neza so bari batangiye gusa nkaho bamera neza mu mpera za championa covid itiza nyine irabivanga
rero aho kugira ngo wenda muri cyagiye cya covid babe barimo kurikavaringa bakora neza aburano bakorera nibiki ikindi cyafexe UTB mu mezi nago nyine nabura kwivuga mu mezi hafi arindwi kwe tumaze imikino itarimo kuba abakinyi ba UTB nyine mvuga ko ari nk'intwari nta mafaranga bigize babona mugiye zagisagara zahimye yes yes no kuvuga ngo utarazigamye utarazigamye icyo ubuyobozi bwa making gashwa ko kiwenda kitazabangama kubakinyi bare bagase nta gushonje ese inzu ntiwananiwe kuyishyura ariko ikijyanye n'umushahara mu kinyi yakoreraga ntago byagendaga nakereka nka ba Madison yavugaga ati gewe ndarandi mafaranga mbona muri banki kuko ni umukozi wa banki ariko abandi bose urumva ubwo buzima uko bwari bumeze Saddam ntago ubwo buzima bwajya kugufasha kuba wakora nawe imyitozo ku rwego rwo ushaka igikombe cya champion barayikoraga nk'abakinnyi bakuru no kwihangana kwinshi ego na n'ubuyobozi bukaba hafi mu buryo kugira ngo wenda badasonza n'iki ariko icyo gihe nawe urumva ntago bumeze neza mentally kuvuga abandi barahembwa amezi 35 n'abakinnyi n'abakinnyi gutunga imiryango yabo ibyango ari ibintu byari byoroshye iyo ekipe rero ije imeze gutyo ikanahabwa n'igihe cy'ibyumweru bibiri mu gihe abandi zagisagara za EPR za league bubaye ba ministeri yamaze gukomorera FRVB ko mugomba gutangira amashanwa n'imyitozo bakora ku mifuka bajya gupimisha abakinnyi babo kugira ngo batangire iki imyitozo UTB ntago ariko byagenze yapimishije abakinnyi nyuma abandi bamaze hafi icyumweru barimo gukora imyitozo itangira kujya gukora imyitozo nyuma urumva kongera gushyira hamwe kw'abakinnyi kubahuza urumva ntagarimo byari byoroshye kandi ntago watangiriraga mu gufata kuri baro icyo gihe ushobora gushitura umukinnyi ugasanga aravunitse byasabwa kubatwara gakeya mu by'ukuri navuga ko UTB yo yari itaragaruka actually covid yagize ingaruka nagaruka ubeshye 80% yazize covid kuko yari yatakaje n'undi mukinnyi wabo ukomeye Mbappe Julian nawe n'umunyakameruni yagiye nawe kubera iki kubera icyo kibazo covid n'ibiki bakambwira ati we nta kibazo nta muntu uzagusohora mu nzu ntago uzayisonzeramo turahari kuko ni kaminuza amafaranga yakura mu banyeshuri ntago bari barimo kwiga kandi urumva iki cyo kipe ubuzima bwayo busa nkaho butari bumeze neza ariko ngikintu nashimye nuko equipe ifite ubuyobozi bukunda volleyball buyikurikirana buyiba hafi bari batumije n'imyambaro abwiye ati mugomba no kuzaseruka munambaye na neza nya myambaro yari yaraje muri covid bari bamaze kwitumiza akavuga ati uyu mwaka mugomba gutwara n'igikombe ariko covid irabyitambika ubwo urumva rero kuza gutyo mwirushanwa ntago byari koro ibindi byakurikiye byari amakosa twahoze tuvuga amakosa y'imiki ubwo n'ubuzima bwa amakipe yabayemo muri covid yaha bikafekta nyine ikibuga bigatuma yes na performance mu kibuga itagenda neza kuko buriya nabwiye ngo nujya kubona nkuko tuvuze ngo seta niba ari umu playmaker ugatangira kubona buri set turakinishamo abapaseri babiri urahindura ukongera ukazana ugahindura ujye umenya ko kabaye mahoro iva bamushyizemo bamukuyemo bazanye sibo na waraje akoza amanota ngaye bamusoyemo kiri kurebye video wabonaga ko nyine n'udukosa tujyanye n'imyitozo mike n'udukosa tujyanye n'imyitozo mike ukumva ko niba ugiye gusere umaze gukora amanota ane kuyarinda bikunaniye kandi ni ibintu bitabaho muri volleyball kubakinnyi nk'abakomeye nk'abariye n'amanota 10 bayahuruturamo kuko EPR hano yayoboye amanota 7 UTB raziyakuramo simvuze ko ayo manota atavamo ariko ku ikipe ikomeye kuko UTB waruzi ko yageze kuri se barimo gukina Seoul ikayobora amanota 4 APR UTB ikagira 10 APR ifite amanota 6 ariko akaza yose akavamo utwo n'udukosa rero ku bakinnyi bakuru nka turiya tuba tutarimo kumvikana nubwo ari ibintu bisanzwe muri volleyball amanota shakunda yes hanyuma amakipe atatu tumaze kuyabona hanyuma turebye buri kipe hari amakipe twabonye ko hari nka UTB yazize ingaruka za covid tubona andi makipe twagiye tubona ko bagiye bagira ibibazo by'abakinnyi hanyuma kuri APR yo ntabwo turi buze kubona ko wenda baragize ikibazo financiere muri covid nuko yari imeze muri shampiyona wabonaga ko ari ikipe iri gutanga icyizere kubona n'ubu yaraje none amakipe ikayafata mu ntoki ni APR yakomereye muri covid cyangwa ni APR ya profise weakness z'amakipe akuye muri covid ejo hari umuntu wambajije kino kibazo Saddam ndamubwira nti by'ukuri ngiye kugusobanurira ikibazo nta busobanuro mfite APR yaratunguranye ndavuga nti nta gisobanuro na kimwe mfite kubera ko na APR ahubwo yatakaje Jeremy
ariko uburyo yitwaye muri muri no playoffs ni ibintu byatunguranye reka tuvuge kutunguranye uratunguye utunguye UTB kari yo match babanje katuvuge kuyitunguye da koko nibyo urayitunguye na UTB iresha iravuga ngo APR ituguyeho iradutunguye ese utunguye na Reg ese utunguye na Gisagara ese urongeye utunguye UTB kuri finale nta gutungurana kwa APR kwabaye okay kwabaye okay reka tubyite gutungurana ku buryo twayibonye ariko ibyo yakoraga naga ari ibintu byayigwiririye ni ibintu byari planned numukino bari barubatse numukino umutoza Elia kwigize kugana muri champion aravuga ati I covid irambangamiye ako se kochi ikubangamiye gute koko kubutsinze Gisagara gusa urumva bihagije avuga ati no equipe no covid irambangamiye ati mbajwe nuko abakinyi banje bashaka kuba bagiye gusubira hasi ariko nanone nsubiye nyuma gato ndibuka turi mu kwezi kwa gatandatu numbanuranye n'abakinyi bamwe bo muri APR nigeze gukubitana na Elia afite agapfukamunwa na handi sanitizer aje kureba abasore be ati ibintu mumbeshya byo kunyoherereza utu video ngo mwakoze urumva yabaherezaga uko bagomba gukora imyitozo akababwa mwohereze na video turebe ko mwakoze ati ibi ntago byizera ibaze ubwo butwara umugabo yambaraga agapfukamunwa gafata handi sanitizer akagenda akavuga ati murimo murakora akaza kureba akaza akavuga ati katurebe ukuntu ukora uyu munsi none urakora mpari urumva abubakamo icyo kintu ikindi APR ni ikipe y'abana ubwira bakumva simvuze ko nabandi batumva ariko biragoranye Saddam kugira ngo wenda nyirimana Fidel abwire Madison ngo baboroka barye arambwira ati nudakora ipompage nago Fidel nyirimana yabwira Nelson ngo ataka umupira gutye nago yabwira Mahoro Ivan ngataka ngo pass umupira gutye kamwe nabakinyi bakuze bazi ibyo gukora ubwo ikiba gisigaye niwe nk'umutoza gukora amayeri y'umukino gusa ukavuga uti wenda nkwikije adversaire kunagaze gira gutya cyangwa se nago nshaka uyu munsi turi bukine gutya reka dukine gutya ariko ikiba gisigaye umukinnyi nuko aba yifitiye mu bwo bushobozi gaba na abakinnyi bakuru APR umutoza yarababwiye ati iyi myaka mufite 2019 2022 2023 nicyo gihe cyancyo gutwara igikombe no gutwara igikombe nimubona igikombe mutagitwaye muri uyu mwaka nimubona mutagitwaye uyu mwaka basore nta gihe muzongera kukibona arongera ababwira bwije ijambo rimwe abwira ati nta kintu na kimwe dufite turuzinga ibintu mwanyeretse mu myitozo basore banje mubinyerekanga imipira mwatatse mu myitozo neti mwasimwa mwarenzaga imipira igipimo ifite nicyo iyo muri petit stade ifite mubinyerekanga wibona Madison yazamutse ngo ubone Nelson yazamuye amaboko ngo ubone siwe yazamuye ngo wuname turi ku mupira hari ndashaka kumva umupira uvuga hari abana bakabukiye amakipe imvu induru ziravuga urumva bakubisa amakipe induru ziravuga bita ngo ni nyaruguru nyaruguru nange yambere nyaruguru yarantunguye umusore wambara nimero 7 ni Vensa zina rye yitwa Vensa ahubwo yazamukiye mu inyaruguru yazamukiye muri yes ni muri nyaruguru niyo yazamukiye ndumva ejo wandi aribwo ko yatubwiye ni kigo yazamukiye mu cyanyaruguru yaboneyeho n'umwanya kuvuga ati nyaruguru ari imano nyinshi muzagiye mukure n'izindi umuntu kuva mu cyiciro cya kabiri yaza direct umushampiyo ni akanasigana nkuru kuri liste wende abakinyi bashobora kuba bizeye yes birushanwa ikintu uvuga ko atari crise we ndavuga ngo niba umwana nko ngo waje abigaragaza direct hari abaprofessionnels hari abakinyi bajye muri equipe donc nk'icyo kintu nyine kitari gikunze kubaho nyine ngo wenda nguze ngo umuntu ngaza ngavumbuke reka mubwize ukuri Elia ni umutoza mutabazi Elia ni umutoza umutoza buriya kenshi mubonera mu bana mu bakinyi bakiri batoya uburyo aba briefinga uburyo aba okay uburyo gutuma kwa yes uburyo akorana nabo nibabwira nyaruguru akambwira ati nyaruguru ubushobozi ufite wowe ni ubushobozi bwinshi cyane na Madison sinshaka yataka imipira ibiri hariya uhari ayata kudahari ibyo si wenda sindi wikure ari kugihe uri muri iki kibuga sinshaka Madison yataka imipira ibiri hariye dore akina gutya fatira Madison hariye abwira fis yambara nimero 2 gasore kambara nimero 2 gasanga akina beach volleyball ubura n'umucanga wa nawe waramufashije urebye n'indeshyo ye
Yes, no muri wadi tuwa yararimu, ayimo gukina na gatsinze. Urebye indesho ye, ntabwo menya ko ashobora kuboroka. Ntabwo ruzi ko ashobora kuboroka imipira ibiri itatu. Ntabwo ruzi ko ashobora kuba yakataka imipira itatu n'itanu akayikubita muri kare. Urumva? Ni icyizere cyonyine. Ni icyizere cyonyine cyonyine yabahaye kuko nibyo nakubwiye nti gusobanura ukuntu APR yakinnye biragoranye kuko ni ekipe itarongiyemo umukinnyi numwe ni ekipe yatakaje umukinnyi utavuga ko yari wo hejuru kuko ni Diela kano kana kagiye sinzi ndiere mama yatakaje ariko zarishuwa ya kabiri gusa ni icyizere babaremyemo abahata umwitozo ubwizindi wenda n'inama yari y'umutoza arabatuma ati ngaho dore kibuga ngikiriye nimunyereke ibyo nabatoje nimunyereke ibyo mwanyeretse Hanyuma tukiri kuri APR igikombe ragitwaye ubwo byaranarangiye ubwo abandi no gutegura ibitaha mu mikino nyafurika turaza kuyibona ihatana na zarahiri niba warabonye amafoto ekipe ya APR yagiye kumurika igikombe usko no bayibwiye bati batyana ibintu by'udupapuro b'uduproposal baza kujyana udupapuro twa proposal iriho nk'utumiliyoni nkatungaye muri Minadef Barabwa ati ikibazo cy'icyaburaga ntago ari amafaranga my friend ibyo byo du proposal twanyu ni mushaka mubireke icyaburaga no kureba ngo ese ubundi mushoboye iki hari ikintu mushoboye niba rero muje kutwereka umusaruro ibyo mutweretse reka natwe tubiyereke none abantu benshi barabwaga ngo ko se tubona umusirikare wenda umwe ku kibuga babiri se ariko nago tubona ubuyobozi bwa APR bushyigikira APR ya volleyball kandi buri APR ya volleyball ifite amateka akomeye cyane nabano bakinyi bakomeye benshi baciye mu ikipe ya APR bagiye baca mu ikipe ya APR ariko guhera za 2014 bakimara gutwara igikombe 2014 13 12 bakirimo ngabo nibwo yaryanaga ariko guhera icyo gihe cyose yabaye nk'izimya ahubwo ikaba APR bakuramo abakinnyi ikazamura abana buri igira nuzo yo kuzamura abana umukinnyi aba mwiza baramutwaye bamuvara Ronald baratwara umukinnyi aba ari mwiza bagahita bamutwara icyo gihe ariko ubu ngubu gahunda ihari no kugira ikipe ikazi kuko bagiye gusohokera igihugu mu mikino ya Champions League urumva ishobora kuzongera kubera mu Misiri ndumva ni muri Misiri ndumva ariko ishobora kuzongera kubera ko umwaka ushize yagombaga kubera n'ubundi mu gihugu cya Misiri ubwo urumva rero bavuga bati ibyo ari byose kuko nabo bafite umupaseri umwe Cedric niwe umupaseri umwe bafite kandi nawe iyo urebye taye nagari wa mupa ni paseri kuri ubu ngubu wafata umwanya wa mbere kubera ko yapashije guhesha ikipe ye igikombe kandi yitwa ko ari umupaseri umwe gusa ariko nagahagije mu mikino ya Champions League n'urundi rwego bagiye kujyo barajya ku isoko hari abapaseri nabo barimo gusoza amasezerano mu ikipe yabo kandi banakomeye inamakuru yatangiye transfer window ni nko ubwo ngo yatangiye yafunguye bagiye gutangira kuganira n'ama equipe baravuga yuko bakeneye byibuza kongera amakinyi atatu muri squad bafite ntabwo ashaka kongera amakinyi benshi ngo bazaza bakicaza abakinyi babo oya cyangwa system yabo ashaka kongera amakinyi batatu ashaka umufixeri umwe bagashaka umwiriye umwe n'umupasero umwe ikipe yabo ikabira danangiye EPR ubundi ikazicurika ivumbiri gato hanyuma urakoze ku cyiciro cy'abagabo mu bagore urabona uko amakipe yarabaye ubyo twagiye tubona ku makipe amwe hara wenda hari amakipe agiye bihuje ubwo niba yari UTB nubwo yatwaye igikombe mu bagore urumva nayo ingaruka zabaye ku bagabo nabo zabagezeho nubwo ubwo wenda biterwa n'ukuntu ishanwa riba rimeze niba uri guhura n'abakomeye ubarusha imbaraga urabatsinda hanyuma ku UTB yatwaye igikombe yarakisubije ni inshuro ya kabiri bikurikiranya aha hakazi ikipe APR nayo wabonaga ku mukino wa nyuma turaza kugoroka wabonaga noneho UTB sa naho noneho igiye guhura n'undi muntu ukomeye bitandukanye n'umwaka washize wenda duhere kuri finali ku mukino wa nyuma kugira ngo tuzaza no kubyibagirwa mu minsi yashize wabonaga UTB iri hejuru y'amakipe yose y'abagore ariko uyu mwaka kuri finali twabonye ko basa n'abegeranye cyane APR bahinduye iki cyangwa ni APR yahindutse cyangwa ni UTB wenda imbaraga ifite zagabanutse kubera covid mbere na mbere icyafexe basaza babo nabashiki babo ntago cyabasize ariko nanone bari bafitemo umutima wo kurwana baravuga bati ko ibyo byose reka dushyikire turwane ku izina ryacu ariko UTB yarashegeshwe cyane UTB usibye kuhura n'ibyo bibazo bya covid ariko yabuze n'abakinnyi bakomeye
mu bakinyi batwaye igikombe asore katuvuge mu bakinyi batwaye ibikombe abatwaye pre-season abatwaye memory abatwaye nuza gisaka open ndetse n'igikombe cy'ubutwari ibyo bikombe bitatu bari bamaze kuba batwara ubu championat yabaye ya kane ntago bari bahari kuko batwara pre-season bari bafite Judith Judith binje muri no playoffs batamufite binje muri no playoffs badafite abakinyi babo babiri harimo umwiriye umwe bitwa Rizia goretse n'umunya Botswana badafite n'undi mu center player bita Chakalisa nawe n'umunya Botswana kazi bo baje gutaha muri covid irimo gusoza ingendo zarafungwe mu Rwanda ubwo akaje bajye mu biruko bagenda ariko ministeri taravuga yuko itaremerera federation igiye volleyball izagarukira ubwo rero aravuga ati none reka turwane naba ngaba dufite none barabazagaruka ko barakiga biga mu wa mbere bazagaruka umwaka utaha akomeze ubu urumva kubura elema eshatu zikomeye nibyagombaga gushegesha equipe ya UTB plus bya bihe nyine bya covid byagiye byafecta ni equipe yose ubwo ndavuga gutangira imyitozo ukererewe kandi buri abo none abakobwa si nk'abahungu nubwanga muhungu ashano kuvano agakura cross akikoza no wenda katubwiye nka Rwanda X akikoza mu mugi akamanuka ye akazamuka akabiri cyo akaba ari fit ariko abakobwa wenda siko bimera kandi nabwiye ko volleyball n'umukino usaba infrastructure usaba ibikorwa remezo usaba ikibuga usaba net nago ari umukino ushaka kwitoreza mu rugo yes ngugiye gukurisima wenda mu rugo wenda ngo nadunde umupira apel ibyabaye kuri basaza babo nkuko nabivuze UTB nibyo ndimo kugenda nkubwira usibye kubura abo bakinnyi nicyo cyonyine navuga cyaje kuyafecta bayikubisa amaseta abiri ya mbere idakoramo abakunzi ba UTB bamwe bari muri stade barasohoka baravuga ati uyu mwaka nagaru wa UTB abakobwa fe yarangiye ariko iyo ufite abakinnyi bakomeye nka kapiteni wabo Yvette ukagira umukinnyi nka Benita ukagira umukinnyi nka Charlotte icyo gihe nabakinnyi ushaka kuganiriza bakakumva kandi n'umutoza mbanze Sylvestre nawe n'umutoza w'inararibonye n'umutoza watojeho na makipe y'abagabo n'umutoza umeze neze urumva set yari ya gatatu yagomba gutwarwa na APR igikombe kikaba kiragiye UTB yarahindutse barabwira bati uko mumeze nta wundi mukinnyi dufite hano hanze turi bwongeremo nta wundi bundi buryo bwose dufite ni UTB yakinishaga mu libero umwe ni UTB yari yongeyemo izindi elema bazanyemo umwana bita Muhoza araza nawe arafashamo hagati muri center ubwo urumva yasangaga Mutoni Bertie bazanamo undi mukobwa witwa Christine yes Muhoza n'ubundi yarasanga ndavuga ariko babaga ari nkashwa ya kabiri ariko urumva ko none bari babazanye muri equipe ya mbere urumva araza arafasha Muhoza azanamo Christine nawe numwiriye araza barwana kuri APR imaze kubonwa miseti ya mbere APR nayo icika intege urumva ko nabo bari bakoresheje imbaraga nyinshi ibintu bibisa cyane kuko urumva bari bamaze gutsinda Rwanda Revenue yari yarigize akarakajya he imaze iminsi yarabigaruriye ubundi niyo bajyaga bahangana ariko ikabatsinda ariko bamaze kuyitsinda bari bakoresheje imbaraga nyinshi baravuga ati none reka turwane na none still turacyafite amahirwe dushake seti yindi ya gatatu tucyure ekipe UTB ya seti yigarura mu mukino bazamura morale barazamuka seti ya gatatu baba ese ya kane muri rusange nayo barayitwaye babagiye Seoul mu byukuru ufite barabakinyi ba UTB ukagera Seoul ni intambara kugira ngo yibatwarane bya bigoranye yes bakwise 15 ku 10 bara muri APR nayo ifite abakinyi bakomeye mu kapiteni wabo ajya kuri ba Valentine nabo nabakinyi bakomeye kuwareba nanone izindi elema barimo gukinana ugasanga n'abana bazamutse ejobundi bafite experience nta kintu wazi icyo gihe umubwira ubundi bwana usanga ari barimo kuzamuka bakiva mu masegondere ari bwo bakiza UTB barusha experience yonyine batsindisha experience abana bararekura ariko APR muri rusange zose abahungu n'abakobwa ibiganiro byari bimwe intego yari imwe twabonye APR zari zifite intego zitandukanye APR zifite intego zitandukanye mu byukuri yaba APR y'abahungu APR y'abakobwa nari nkubwiye ngo ni ubwa mbere twe twongeye kubona APR y'abakobwa kuri finale
twonya kubona aperi y'abahungu kuri finale, aperi zombi kuri finale. Ni ibintu bisa nkaho byatunguye abantu, ariko navuga yuko icya mbere bari bazi icyo bashaka. Cya kabiri bahawe icyo nakwita sinzi niba ari kongera kwibutsa ni nka briefing kari ko mbabwire. Military briefing. Bababwira bati iyi ni APR my friend. Kuko ishyaka bari bafite erega hari ukugira ishyaka ugabwo uti yuze ufite ishyaka wongiye mu nezindi rema z'abakinnyi. Nguno no wenda duhera utubwe ngo APR wendira zamutse kuko yongiye mu uyu mukino. Nuno nta n'umukinnyi yongiyemo. Uko yakinye muri champion uko mwayikubitaga muri champion niyo yagarutse. Ubwo numva cyahindutse ni ibiganiro. Ni ibiganiro no kubabwira bati intego zanyu ni cyo dushaka ni igikombe gusa. Urumva? Bon, aperi zitwara gutya ibikombe, abasore abahungu batwara igikombe, abakobwa agarukira ku mukino wa nyuma ariko bibashimisha cyane cyane, bibashimisha cyane. Tubona aperi mu byukuri zifite akazozo. Niba ari kuriya tuzabona aperi ifite intego zimeze kuri ikongera mizindere manye y'umwaka utaha. Mwibagirwe n'ubundi, n'ubundi ibikombe zabitwara. Hanyuma twe turebye ku makipe abiri yageze ku mukino wa nyuma, tujye kuri Rwanda Revenue Kaveseyo. Ni ikipe ubona ifite nabonye na liste iri nk'abakinnyi nk'abari nk'umunani nk'abarindwi gutyo. Hanyuma kuri Rwanda Revenue ni iki cyabaye? Kuko ni ikipe nayo ni ikipe y'ikigo kimeze neza, ikigo tuzi twese kuva kera, ikintu kijyanye n'imisoro n'amahoro. Ni iki cyahinduye kuri ko ari Rwanda Revenue yaje noneho iza guhangana na APR muri nizo z'ikipe zahanganaga na UTB Taraza? Hahindutse iki? Ubona harahindutse iki nyine mu mikinire cyatunye wenda izi imbere ya Gateway Netaraz imbere ya APR? Sada ndaza nagonza kwifatira muri playoffs gusa. Rwanda Revenue kubura uyu munyakinyakazi Dorcas Ndasaba wayitozaga akimara kugenda, Rwanda Revenue twarayibuze. Rwanda Revenue twarayibuze, ntabwo twongeye kuyibona. Kuko kuva Dorcas Ndasaba agenda kurabiswa yibereye n'umukinnyi, baye bamaze gutwara n'ibikombe byinshi bya shampiyona basabunga udundi dukombe twacaracaraga mu gihugu, ngira ngo igikombe cyari cyarabananiye ni GMT. Kuko ya GMT yazagamo amakipe mpuzamahanga, ugasanga za Nkumba University z'i Bugande nizo zije ziragitwaye, za Ndege University z'i Bugande ugasanga nizo ziyitwaye, ariko ibindi bikombe bwacaracaraga mu Rwanda ikabutwara. Kuva hakiye Dorcas Ndasaba, Rwanda Revenue yahuye n'ikibazo cy'abatoza, igira ihundagurika ry'abatoza rya buri munsi. Kuko niba nibuka neza Ndasaba yagiye 2017 2018 gutyo, ariko kuva icyo gihe kuzamura imaze gutozwa n'abatoza bagera muri bane. Urumva? Icyo gihe Dorcas aragenda, ekipe ijya muri Champions League niba ubyibuka neza, ijyana na coach Christophe, aje ntago ariwe wayikomeje icyo gihe, yari kumwe na Bakabira. Aje kuko rwa numutoza wa federasiyo ngo ni nk'umutabazi, inde ekipe yose ishobora kumwitabaza yagenda kabifashe kuko babakunze kuba bari muri detection, talent detections akenshi. Icyo gihe haza umugande witwa Johnson Kawenyera, araza arifata, ni nawe yitoje muri pre-season, nta kintu yigize ayifasha, agenda nawe batamwirukanye, ariko yarabonye indi offer muri KCCA y'abakobwa, ikipe arayijugunye. Ayijugunye imaze kurokita abana batoya barimo ba Oliva bakuye muri Saint Aloys, barimo ba Iris n'utundi twana dutoye, ikipe ibitangiye kujya mu rungabangabo. Ni nko kujugunya gutya nko kujongera ikipe babayihaye Mana Jean Paul. Cyakora by'amahire Mana Jean Paul ayihesha Memorial Kayumba, ari nacyo gikombe ngire ngo cyonyine bafite muri uyu mwaka. Kuva Dorcas Ndasaba yagenda nimo kwibuka neza, ariko numva aricyo gikombe bafite, nicyo cyonyine kuko ibindi bikombe byose UTB yarabitwaraga. Numva nicyo gikombe giherukanye nko mu myaka nk'ibiri ishize. Rero ubu ngubu muri pre-season uwo mwuka usa nkaho n'ubundi wari wukibakurikiranye. Niba abana n'ubu batarashyira hamwe umukino ngo ubone ngo bafite umukino. Yes, no guhinduranya abatoza, none harimo n'abakinnyi barimo kuvamo. Nyine kapiteni wabo ejo bundi niwe warimo kumbaza uti bite ko ntarimo kumubona nkabona ari kuri tahakirahine imeze bite. Urumva harimo elema zirimo kuvamo nkuru, ariko babana sinzi baracyarimo kwishakisha. Iri hejuru ihamye. Twongeye tubone Rwanda Revenue ifite gahunda. Ni Rwanda Revenue irimo gutsindwa, ukabona nta kintu bitwaye, ukabona barimo baraseka, ukabona ni ibintu bisanzwe. Ntabwo ari kuri Rwanda Revenue yari imeze.
yari Rwanda Revenue meze nk'inyamaswa ishonje yahanganaga na Kumba University. Kumba University yari meze nka UTB nayo yabaga ifite abeza mu gihugu cy'Ubugande barahanganaga ugasanga bageze kuri za Seoul urumva ariko ni Rwanda Revenue muri ubu ubona kuri ubu ngubu busa nkaho aya itagifite gahunda yayo n'ugukina puru gukina tu n'ugukina kuko wenda ari ikigo cy'igihugu kazi karangire dutahe twitwe ko dufite ikipe niba are amafaranga menshi ntuzashora mu wenda tuzagenda tujye muri Central Roy tuzamure yabandi bana baze bakine birangire nicyo ngicyo ni Rwanda Revenue idafite kibuza ariko ubone idafitiye intego tu tugana ku musozo kubona ikipe nka KVC Kigali Volleyball Club ikipe y'umujyi wa Kigali umwe mu miji kakaye ku rwego rw'isi ifite abakirinyi batuziyo ku rupapuro rwa volleyball si igisebo kiriya amplis imikinire no guca kuri televiziyo sada navuga yuko ari igisebo ariko nanone reka tujye dushima yaso gusebye umujyi ni ugusebye umujyi for sure no nagari kubona ugusebye umujyi ahubwo ni igisebo ku mujyi ni igisebo ku mujyi kuko buriya volleyball uva kuri za stock Kigali izini zejo bundi buri yabavuze bashyize hano Ice Dock Kigali iyi ngi yirimo ama miliyoni ni ubundi ni Espoir Espoir basketball Espoir basketball Kiyovu Kavis ubundi abo ni bo bami eh ariko ijambo Kavis abantu bararimo nibyo nari nimo kwanga ufashira Ice Dock Kigali yitwirwa tuvuga amafaranga bamena mu yose Ice Kigali Football Club naga ariko tuza kwinjira muri management yayo yabakinnyi na staff barenga 20 na kwabashyira hari ugakubita ari akavese y'abakinnyi barindwi ukayishyira hano na Ferina wayo na Viateur coach wayo ukavuga uti ngamuzi inyuma kavese yatondesha umurongo Kigali Convention Nyabugogo cyakaba kurya nyuma ukagera Nyabugogo urumva ni brand ikomeye cyane yego urumva ibikomeye cyane ngere ikintu nshimira ni kimwe nibyo volleyball ubu nibwirimo kuzuka ariko mu minsi yashize yasaga nkaho irimo gucumbagira kuko urumva dutakaje IPRC Karongi tutakaje KVC zirimo zirasanga ni ma equipe yagiye kuko urabizi ko hafi volleyball yagifite ama equipe agira muri 12 bari so far have 6 ubahasiga 6 yonyine urumva ko ama equipe arimo kugenda agenda kenshi bijyanye n'ubushobozi buke ya wenda bw'abanyamuryango bakasa nk'abagenda gutyo ariko KVC ntago yigizire kure bare ku yabahungu ariko abakobwa nago bigize barekura no kugira ni nabo bakinyi batandatu barindwi bagagata akoreka turwane undi birana nubwo babyemewe muri we nawe ni birana nubwo babyemewe mama abakinyi barindwi ariko ko ari amarushanwa n'imbere mu gihugu arukuntu bishaka kujya gutya bigakunda nyine mu mategeko yanyu ariko kavese nge nshimira ubuyobozi bwa kavese kuba bukiyifite bukitekereza ariko ejo bundi muri playoffs yerekanye ko ari ikintu ishoboye kuko yageze na Seoul irimo gukina n'ikipe ya Rwanda Revenue urumva ko ari ikintu gikomeye cyane so umujyi wa Kigali murebe ukuntu mugaru kuko izi za UTB zikarakasa izi za Reg zikarakasa izi za Gisagara zikarakasa KVC ihawo agafaranga yongeye gahabwa agafaranga ikagaruka wabureba hanga Petit Stade baje kuko buri volleyball ni imwe mu kintu cyuzuje Petit Stade mbere apana ibi bya apana na basket taraza yuje Petit Stade kugari sport Zarespona zo ziragenda ejo bundi ni ukuvuga ngo iki ari cyo volleyball yagarutse icyo cyo abantu bakibenye volleyball yagarutse pe volleyball yagarutse igisigaye aya ikizere nakibonye ejo bundi abasirikare bamena amafaranga aperi bavuge bati mwatweretse ko mwatwaye igikombe noneho reka tuze tubashyigikire aperi suyizi ushize ko nari imeze suza abakinnyi ari ifite induru zizavuga hariya muri Petit Stade uzabure yes amo ni bi rero ku yakoze ku mwanya yaduhaye kudusobanurira kuduhishusho yuko irushanwa ryari rimeze byari bigoye kugira ngo umuntu azabone ishusho yabyo ariko nizera ko abizana dufasha n'igihe imikino izabigarutse kugira ngo turebe se bya bindi amo ni bi yatubwiye hahindutse iki gutyo na gutyo niko abantu bagenda biga umukino gakeye gakino natwe tuba twigiyemo amo ni bi reka tugushime ya makoze cyane half time n'ubundi turabemera namwe tuba tubaryamyo Imana ikomeze nyine ibaye gutera imbere murakoze cyane urakoze namwe.